nagira ngo umwami w'abami Yesu niwe ugiye kuvugwa nagira ngo babwire impamvu nasaba yuko tumuha amashyi mu kanya icya mbere Yesu yatekereje neza yatekereje ko guhana n'Imana atari ikintu cyo kugunda ahubwo yisiga ubusa yatekereje neza cya kabiri Yesu wenyine niwe nabonye usiga byinshi akajya gushaka kamwe yari afite intama 99 amaze abona harabura mwimwe asiga 99 ajya gushaka imwe nabwo mukumera amashyi ari wowe wavuga uti izi zirampagije cyangwa ugatuma abagaragu tumujye kunzanira ya yindi imwe ariko wowe yasize 99 ajya kwizanira imwe icya gatatu icyo ngakivuga nsa nkuseka Yesu wenyine niwe ukoresha ijambo mwese kuri iyi si no ku ijuru kugira ngo mubyumve neza ibintu byose byo kuri iyi si bibaze bifite bene byo ubona akazi kujya muri korari ubu kujya muri korari nziza y'abaririmbiraga bafite ibintu bakoresha by'ibizamini wajya kuririmba ukaririmba nk'ijuru wenda n'irya munani bati wowe ibizamini byabarogizi ntiwabicika ntabwo byaba byoroshye iyo bagiye gutanga akazi ejo bundi numvise amatangazo bavuga ngo hari umwanya ngo akazi ngo karahari ngo ari kuba ngo kugira ngo umuntu agakore ngo ijambo rya mbere ngo ugomba kuba ari umunyarwanda ukagira ngo urimo ese abenshi hano muri abanyarwanda bakavuga ngo agomba kuba yarize kaminuza icyiciro cya gatatu cya musanze ubwo urumva muri uko ukirimo bagakomeza ngo agomba kuba azi kuvuga neza no kwandika icyongereza n'igifaransa ngo ukaruhusa ururimi rumwe ubu utavuyemo bakongera ngo agomba kuba azi no gutwara ikinyabiziga afite kategori B na D ubwumva ukirimo uvuyemo na none bakavuga ngo agomba kuba n'umwari n'umutegarugori ubwumva urimo Yesu we.
amashi Yesu wenyine niwe witeze indushyi Ishamba kimana
etari komeresha ibimenyetso biherekeza. Ubutumwa rero twahawe muri ubushya. Dore ubu Yesu yasize atubwiye ibyo tugomba kwigisha biri muri Luka igice cya 24 umurongo wa 24. Tugomba kwigisha abantu bakihana ibyaha. Nk'ubwo butumwa kw'abantu bose bo mu isi bakwiye kwigishwa ijambo ryitwa kwihana iki ibyaha no kubabarirwa ibyaha. Ahantu hose muzajya mubwire abantu babe mu byaha, mubwire abantu bave mu busambanyi, bave mu bujura, bave mu bucakura, bave mu nzara. Abantu bave mu byaha, noneho mubabwire ko uwemeye kubabarirwa, uwemeye ibyaha bye ababarirwa. Abyibereyemo biroroshye. Umuntu wese uze gutaha uze kugenda muganira muvugana muti Yesu abyibereyemo. Icya mbere rero gutabara bene se birakunaniye no kuvuga gutyo reka nkorane nakorere sikovaji gutabara bene kwezi itorero rye gukiza abere igisuzuguriro ngo Yesu ari gukora. Yesu abyibereyemo. Haleluya. Gutsinda kw'abera gufasha abakozi ku murimo, guhimba indirimbo, kuziririmba no gukundwa kwa korali Jehova Shiri. Muregera ngo nibyanjye byo nibyanjye. Yesu abyibereyemo. Kuduha urubyaro, kwiga akazi, kudukiza ibyaha, kudukiza indwara, intimba, imibabaro, agahinda, ishavu n'ibikomere. Haleluya. Hanyuma murebe kuza n'ubyutse mu itorero, murebe hariya kubesha kw'imfubyi n'abapfakazi b'abantu rero b'incakura nka banuza. Hari umugabo ugiye kugayira muri iri terero w'incakura wakoraga ibwami witwa Siba ndamugaye namwe muze kumugaya. Siba ndamwibutse. Siba arashaka kwica dosiye yuko Mefibosheti azi bwami. Siba afite gahunda y'umutima mubi. Umwami Dawidi akimara kugera ku ngoma kubera ko umwami Yesu yari abyibereyemo ko Mefibosheti yavirote ba baramuba inama iraterana barabaza bati nta muntu wo kwa Sawuli waba warasigaye ngo tumugirire imbabazi. Siba rero ahita atera agatoki tarahari ariko aramugaye. Bari babimubajije ibyo kuvuga ngo aramugaye, barabimubajije ko bari bamubajije niba hari umuntu uhari. Imana igukize incakura zishaka kwica idosi. Ibwami bantumyeho ingoma zarahindutse, ubu Dawidi nyine haranzize yuko wenda ndiwo kwa Sawuli.
Agezeyo. Ibyari bya soku imisozi yose yahingaga ndayiguhaye wowe siba wowe wica kidosi ufite abahungu 15 mufata amasuka mujye mujya guhingira niwe washakaga kwataza kwidurirwa akazi ujye guhinga n'ibyo mufite amaguru mujye guhinga niwe uzajya bamubwira ibyo mwishishe utumbi funji mvuge kwa kundi haleluya ari kindi kuvana abantu mu byara no kubaha imbaraga zo kunesha Yesu akibereyemo gushoboza abakristo mu kindi cyaha gahunda yo kuzageza abera mu ijuru haleluya ndagize cyangwa nkomeze gato mufite gahunda yo gukunda Yesu kambiha nagize rero iyo Yesu ahari hagutsindwa iyo Yesu ahari tuba dufite icyo bita success tutsinda iteka tuba turi mu buzima bwo gutsinda ingorane mu buzima rero byandikishije kandi tukura ingorane mu buzima ni iki ni kubaho mu buzima budafite Yesu iyo nta Yesu nta mahoro tuba dufite kandi amahoro niyo abyara amajyambere iyo nta Yesu nta mahoro niba nta mahoro nta majyambere nta mutekano ariko iyo Yesu ahari bigenda neza n'abagore ntibakubita hano mutunga urutoki hano uvuga nabi muramfasha tugaye aba bantu batatu tugaye aba bantu batatu ni familia eshatu ni abantu batatu uwa mbere ni Yosefu na Mariya Yosefu na Mariya basize Yesu basigaye Yesu mu rusengero bafite gahunda ngo buriya ngo ni itara ry'abantu niba ari mu itara ry'abantu uramufite barongera bati buriya mwe mwana wasanga yagiye mu nshuti zacu uzayiduse ni muri wowe ngo wasanga ngo ari mu bavandimwe ikindi nshaka kubabaza Yosefu ko ataburanye na Mariya ahubwo bakabura Yesu ko bataburanye kuki atabuze Mariya kuki atabuze sheriwe nuko icyo wahaye agaciro ugihuza n'ijisho barabyivugiye ndagira ngo mbabwire bantu muri hano ukunda Yesu mwana mumenye agaciro kawe ni Yesu ni uguta uzata agaciro uzasusugurika ni murebe Mariya arimo agenda mu ngo usiko yitaye Yesu n'ikiro cy'imigani ngo yamubuze kandi nawe arimo arirukanga ati nzabwira ko ikiba umumarayika w'umumpaye we ubu nzabwira ko ikimarayika waje kumbwira ngo azitwa Yesu azakiza abantu ibyaha uyu mwana yagiye hehe yasigaye hehe bakwita na ba mwana bwira Yesu ziko ati ni wowe utamucunga ati wowe utamucunze wowe se n'umucunga iyo mwana rero ngo ananire ni ngombwa nyina uko ni ukubeshya ni uwanyu mwembi ni uwanyu na se kubera iki ahubwo ni uwasu wowe kukiri mu bugabo n'ubanyine yabuze ngo mwese mubigeho barara nijoro batavugana umugabo n'umugore we badafite Yesu ntibavugana nijoro ntibaganira bukeye mu igitekerezo batari kubona wasubiye i Yerusalemu tukajya kureba aho twaba twaramutaye bagezeyo basanga yicaranye n'abatambyi hano abatambyi bamuteze amatwi
Arima abo vanagira ngo babwire gukumuta niko abandi bamukeneye. Niko abandi bamufata. Uko mukinisha niko hari abandi bamushaka. Noneho Maria araza Yosefu aravuga ati kuse ni ryacu reka jyewe nicucukire. Maria ati sindi fana ndamubaza impamvu yaduteshejwe umutwe. Arahagarara na Yesu ati niko ye. Uzahuke na so. Ronande. Ubona so. Uzijyaho na so twamushakiye. Imitima yacu ihagaze iyo nta Yesu tuhagera ku mutima ariko Yesu hari tuba dukomeye noneho mwana nawe ati nange singipfane kiniko mwashakira giki ntabwo umunsi ko bihwiriye kuba mu rugo rwa data tandukanya data na so baratandukanye inde nande bitandukaniye se so ni so data ni data tugayabana mwigishwa we basize uryo turwanirira muri Mateyo 14 Yesu atabigishwa ngo bajye hirya bamubanzirize abigishwa rero nabo yo abigishwa bafashe ubwato kandi Yesu yaramaze kuhasitera bafata ubwato bose baragenda kandi ubwato bwari bumwe bose baramusiga baragenda na Yohana aragenda tonero nagira ngo mbabwire ko hari igihe umuntu aba mu bihe na Yohana akamucika n'inshuti magara ukayibura na Yohana agenda kweli mbure na Yohana agende n'uwabereye pane n'uwabereye maneme nawe umuhamagare nimero yange gucamana na gufata ku kupi na Yohana akagenda ariko Yesu haleluya baragenda bose baramusiga umwami abonye bamusize aravuga ati aba bantu nabo gusengerwa aragenda arabasengera ariko mu kubasengera aravuga ati aba bantu baza agaciro kanjye avugana n'umuraba ati nimubampangire bamenye agaciro kanjye umuraba nawe urazamura gufata bwa bwato barimo bagenda barimo bumva umunyenga hari abantu rero babonye ibisubizo bibagirwa Yesu hari abashubijwe bibagirwa Yesu hari ababonye amafaranga bibagirwa Yesu hari ababonye amazu bibagirwa Yesu hari ababonye akazi bibagirwa umva umunyenga gutumuta Yesu cyangwa se akuzanira umuraba ukumvisha murashaka umuraba kumvisha mu buryo buhoshya bwumvikane rero hakiri kubamo umuraba ushema ati yewe Yohana we dore umuraba bati umuraba iki mugerageza cya mugerageza turebe baravuga amabiranga ibivuye ku mana imana yonyine n'ibyisubiriza cyo Yesu ati bigeze mu mwako aravuga tugwa basize nanjye ngiye kugenda ngenda hejuru y'inyanja avugana n'inyanja ati komera ntambuka isi yose rero muha inyanja ikiba nka beto aratambuka aragenda bageze imbere batuture n'umuzimu nagira ngo mbabwire iyo wataye Yesu witiranya n'abazimu Yesu ni bibi patito muzimu na wana we matayo mtani muzimu ngao mbwa ni nambale mchigilele kakisumuraba lolo tuje no kumana nichi kumusi Yesu le no kumela ni mwiza arangisa na muka timu humu ni mje mitinya hallelujah aliko kuta Yesu babo ni somo muzimu ni wili kutuma wana wata Yesu ni mjishi halini nda inda ili kutuma wana wata Yesu Muse kureba uriya murongo niba bahuberetse uri muri Yohana gice cya kane murongo wa munani narumbiwe ikangwa basomere mwumve ubutumwa bwiza bwa Yesu bafite bibiliya muri ye kaya ba gice cya kane murebe umurongo wa karindwi haravuga ngo umusamariyakazi aza kuvoma Yesu aramubwira ati ntutuzi two kunywa murebe umurongo wa munani muraseka ngo kuko abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya abagabo 12 bajya guhahira icyarimwe abagabo 12 ibyo kurya bigutuma abantu bata Yesu ni mundebere Yakobo pe umusaza nawe arakurikiye na Barashi murebe na Yohana nawe na Barashi barimo bakatuza ifu na Petero Yes, I'm just thinking, I'm wearing the most, I'm not here.
mukaye kwisoko mukatuzanye imisoro mubesha icyanguru mugenge icyatsi mwataye Yesu habujye rabo bose uriye niyo bakera tutubogereza guhaha abandi bakagumana na Yesu ejya umbabwire ngo agaciro kawe cunga Yesu abakuri hafi ugumane nawe inda ntitume umuta icyubahiro nigituma umusiga gaciro kawe nuko abahari urugamba muhura narwo adahari ninde uzakurwanira ninde noneho muzi ko batekeye mu isoko muzi ko bahashye bagahita bateka bakarya noneho Yesu rero baramugomekera bamushyirira muri teka we baranzana bati mwigisha ariko nubwo wicaye harimo ibiryo byari bije byarabibatumye se arangije arababwira ati njyewe ntabwo nacyo mfite ibindi byo kurya mutazi kuko yari nabagaye ukuntu bamusize bose none se bahita bakora akanama k'itsinda hari umuntu waba se yaciye inyuma aramuzanira ariko Yesu yari afite ibiryo yararindiriye abantu wa mugore w'umusamariya kazi arimo asana arimo ararika ari kurasukara hose kugira ngo baze barebe mesiya Yesu ati ntarababwiriza sindamira ntaravuga ubutumwa sindya niyemeze kugumane na Yesu shoreshe hano kandi nareka tukagumane na Yesu iki cyoteye ubwoba Yohani abaroma igice cya 8:33 umuvugizi wacu arimo aze gusengera arimo aza reka mbabwire ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu nundi ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo njye kubara ni amakuba urajya uvuga ngo hoya ni amakuba ni ibyago ni ukurenganywa ni inzara ni ukwambara ubusa ni ukuba mu kaga ni inkota reka nkubwire inkuru nziza rero muri ibyo byose turushishwaho kunesha biradufunze muhaguruke twizere Yesu ko ari we uzatuma tunesha muhaguruke dusenge Imana dusenge Imana dusenge biranashoboka ko muri iri teraniro haba harimo abantu batarakizwa batarakira Yesu batarabona ubuzima bwabo Yesu utarakira Yesu ngo kubera umwami n'umukiza ntabwo ari ukuba umukiza gusa kubera umwami n'umukiza umwami n'umukiza icya kabiri haba hari abantu barabaga mu rusengero ariko ukigiye urangije umwaka utakiba mu rusengero waraguye warakoze ibyaha wowe niba uri muri iri teraniro utarakizwa utarakira Yesu cyangwa wari warakijijwe ariko warasubiye inyuma uzamuye ikiganza uyu mushumba dusengere Imana ibahe umugisha mwinshi ndabona bazamuye ari benshi cyane Imana ibahe umugisha zamura cyane Imana irakubabarira uko ibyaha byose waba ufite umwami Yesu arakubabarira nubura umugabo ndabona barimo basangana harimo abagabo n'abagore n'abasore n'abakobwa umwami Yesu mwese arababarira nubwo waba uri inyuma protokole itakubonye protokole y'ijuru irakubonye Yesu yabonye ibyaha byawe uwo musore nakubonye uri ruguru aho aho Yesu nawe yahabo kandi urarwaye akubabariye ntabwo umugabo w'ubugingo buhoraho kandi usenge Imana aranyemereye ngo mbahamagare muze hano tubasengere umuvugizi aranyemereye ngo muze abasengere Imana ishimwe kuko rero Imana arashimwe n'abashumba bari hano utekereza ko hari hahagije kugira ngo dusengerwe n'abantu bose bashaka gukizwa ndabona barimo bamanuka nushaka ko tujyana yo angira yigane yigane yigira ukizu yigane yigane ukiki ijambo ryawe aravuze ngo ijambo rya riza uzazigira ibimenyetso ibimenyetso bene data bemeye yuko ari abanyabyaha kandi ko bemeye ari abanyabyaha si ishyano ahubwo ni amahoro kuri bo ni umugisha kuri bo ni umugisha kuri bo ni umugisha kuri bo kuko bemeye yuko ntabwo babona amahoro kandi bemeye yuko wabana na bo turabasengeye mu izina rya Yesu uyu mwanya ku mugoroba umugoroba w'umugisha kuri bo imbaraga z'umwijima zabatwazaga igitugu turazirukanye mu izina rya Yesu uhereye n'uwo twabohore kandi umwuka wera ajye mu mitima yabo
abadayimoni babacuna guza ko nyumaba bariwe kirabirukanye mu izina rya Yesu ahubwo bumva imbabazi mu mitima yabo kandi buri munsi bakubwe neza ndasenze mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'umwuka wera mwami zibemeze yuko bababariwe nawe kandi babona ururimi bature yuko uri umwami wabo urakoze mwami kandi turasenga iteraniro ryose turi munsi y'igisenge mwami uturinde kuguta tugendane nawe kuko nitugendana nawe nta kibazo nitugendana nawe tuzanesha kandi turifuza kwinjira muri cya gihugu cyo mu ijuru turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo n'umugore usobanurire buri wese ibyo urugendo ko ari wo byibereyemo kandi ko waduhamagaye ubishaka kandi ko waduhamagaye ufite ubutware n'ubushobozi ntabwo ari amahirwe ntabwo ari amahirwe ko tutazagerayo ahubwo mwami kuri wa musaraba waravuze ngo byose birarangiye mwami turagushimiye turagushimiye kuko umugambi wawe mwiza ku muntu uhagaze hano turagushimiye kuko uvugana n'abantu mu mitima yabo ongera udufashe mwami twegerane nawe kandi tubane